Dufite ikibazo twabuze abakiriya kubera amasoko yo hejuru nayo hasi. Hejuru isoko ribari hari saa cyenda ku manywa bakamanuka hano hasi bakabatangira na ku muryango hasi abari baba batangire na mukira winjiramo hano. Aha ngaha ni soko mujinga nyine urabona ko ubu ngubu bari gucuruza soko mujinga niko baryita. Bakita ikiderenga ubu ngubu buri wese yateretse ahabonye mukanya barajya ku maseta yabo ariko hano ngaha ibiciro baba babihananuye kuko ntabwo babasoresha menshi nko ku maseta. Ni abacuruzi bakorera mu isoko ry'inkundamahoro kuri ubu barimo kurira yo kwarika ngo bitewe n'igihombo bakomeje guhura nacyo bitewe ngo n'imikorere mibi y'ubuyobozi bw'inkundamahoro. Ibi babishingira ngo kukuba hari abacuruzi bakorera mu cyanya cyahariwe parking y'imodoka cyangwa se ahaparikwa ibinyabiziga ngaho saa kumi n'imwe za mu gitondo haba hari abacuruzi barimo kwaranguriza ibijyanye n'imboga zitandukanye ibyo bita nk'ikiderenga. Hano bahita mu kiderenga buri wese araza agatereka ahabonye. Noneho iyo bukeye baranura mu kanya saa kumi n'ebyiri urumva ko ifirimbi iri kuvuga ubu bagiye kwanura bahite bajya ku maseta ntabwo bari bugume hano. Aha ngaha ni soko mujinga nyine urabona ko ubu ngubu bari gucuruza soko mujinga niko baryita. Bakita ikiderenga ubu ngubu buri wese yateretse ahabonye mukanya barajya ku maseta yabo ariko hano ngaha ibiciro baba babihananuye kuko ntabwo babasoresha menshi nko ku maseta. Ni ukuvuga ngaha ngaha n'umucuruzi wiviriye mu rugo iwe yaje arangura hano n'umuturage uvuye ije ari kubizana ahita atereka hano abonye ariko ashobora kuba adafite iseta mu isoko. None haba afite iseta mu isoko aha ngaha ushobora gufata agaseta nk'aka ngaka ugasora amafaranga 500 ariko mu isoko ni ukugura iseta yose nyine nawe urabyumva. Naho mu mbuga yaryo naho hakaba hari ikindi kiderenga gicururizwamo ibijyanye n'ibicururizwa mu isoko bityo abakorera mu isoko ryubatse ndetse banatanga umusoro ngo bagategereza abaguzi bagaheba icyo bavuga ko ntihatagize igikorwa nabo bazisubirira mu buzima bwo mu muhanda. Twebwe dufite ikibazo gikomeye cyane nimba umukozi wa Rwanda Revenue aje kudusoresha tukabura amafaranga yo gusora tukirukanka kandi yaba hejuru hari isoko rinini cyane ku buryo tudashobora gucuruza ngo tuzabone amafaranga. Nimba turanguye umufuka w'ibitunguru tukawucuruza icyumweru cyose umukozi wa Rwanda Revenue yaje tukamubona turiruka kandi ubu twese turi muri Rwanda Revenue twagezemo aha ngaha twese leta yadushyira muri Rwanda Revenue urumva nta kuntu tuzabona amafaranga yo gusora ucuruza umufuka w'ibitunguru ukawucuruza ukwezi hafi ukwezi. Mu by'ukuri ukuntu turi muri iri soko biratuyobera hano hasi hari ikiderenga natwe ducuruza ibintu by'ibitunguru hano hasi hari ikiderenga bose basutse hari isoko rirenze iringiri riri hano hano haruguru hari ikindi kiderenga naho harimo isoko rirenze iringiri riri ahangaha kandi ukwezi kwagera bakaza kutwishyuza ubu se baba batwishyuza babona amafaranga tubishyura turi buyakuye mu by'ukuri guhera mu gitondo saa kumi n'imwe baba basutse hariya hasi guhera saa kumi n'imwe hano hejuru baba basutse natwe ugasuka umufuka umwe hano ikimuri kigashira ukiri kumwe n'uwo mufuka ukwezi kwashira bakaza kwishyura ubu baba babona amafaranga tubishyura tuyakurayo mu by'ukuri. Njye mbere bitarakorwa ntabwo nigeze njya mu muhanda naje muri iri soko rifunguye nibwo narijemo ariko kuva icyo gihe ni ukwirirwa wicaye gutya umufuka umwe w'ibitunguru uwumara n'icyumweru wumara n'icyumweru aba ari hasi agasuka umufuka uvuga akawumara uwa karota suka umuvuga wa karota akawumara uw'imiteja ni uko usutse umuteja hano akawirirwayo kubera yuko usanga abakiriya iyo baje hepfo bahita ko bagumayo haba hari ibintu bya make bigatuma rero urujya n'uruza mu isoko rugabanyuka twebwe tukabura abakiriya. Ibyo nabyo byaba intandaro yo gufunga urebye nk'abacuruzi bagenda bikuramo bagenda no gucuruza mu makaritsiye bitewe n'uko baza bagahomba. Icyifuzo cy'aba bacuruzi barimo kurira yo kwarika icyaba ari iki? Izo karoti ni izo ku cyumweru ukuntu zahindutse kandi hasi basuka buri munsi no hejuru turakinga tugende rwose no kwishyura ipatate byaratunaniye neza ahubwo mutubarize abayobozi b'iyi nkundamahoro ahantu bipfira nicyo cyabananiye kugira ngo ibiderenga biveho hasi hejuru turakubiranwa twabuze naho tuvugira rwose ni ihohotera dufite ry'abacuruzi. Ikintu twasaba ni ako kajagari ko hasi icyo kiderenga cya ruguru bakagifunga noneho bose bakaza mu isoko noneho aha ngaha hasi aba bamenye ibitunguru hasi kuri make
nabo bakabuhagarika. Turasaba ko bazamura abantu bose bakaza mu isoko tugakorera hamwe isoko rikabisokora imwe. Nuko kwa mutangana biri. Kwa mutangana nta kiberenga kibaye niyo kihabaye kihaba mu gitondo saa 12 kikaba cyakubise cyangwa saa 11 n'igice kikaba cyagiye. Twe turashaka abantu bose bazamura bakakura mu isoko niba ari ugusora tugasorera hamwe. Niba ukuvuga ngo dusohoke bakatubwira natwe tugasohoka. Kuri iki kibazo twifuje kuvugana n'ubuyobozi bw'inkundamahoro bararuca bararumira birinda kugira icyo batangaza kugeza nubwo twahamagaye ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge ngo butubwire ingamba bufite kuri iki kibazo cy'abo bacuruzi barimo kurira yo kwarika ndetse n'abafashe ibibanza basorera bavuga ko bagiye gusohoka atagize igikorwa. Inshuro zose twabahamagaye ntibigeze bitaba. Yemwe n'ubutumwa bugufi twandikiye umuyobozi nshingwa bikorwa w'akarere ka Nyarugenge nabwo ntiyabusubije. Ubwo haragira urwego urwo ari rwo rwose ruragira icyo rutangaza ku cyo rugiye gufasha abantu bacuruzi bakorera mu isoko mu buryo bwemewe bakaba banatanga umusoro. Tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu isoko ry'inkundamahoro mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi. Nabaturage bafite imirimo ihane mibi n'uruganda rutunganya amazi rwa kwa Virunga ruherereye mu mudugudu wa Rushubi, akagari ka Gikombe, umurenge wa Nyakiriba, uw'akarere ka Rubavu, bataka igihombo cya miliyoni zisaga 16 ngo batewe n'uruganda ngo nyuma yaho ruyoboreye amazi mu myaka yabo. Uruganda rwamenyemo amazi, ubwo urabona rwaturutse hari haraguru barayobora amazi yerekera mu myaka. Ubu turangije imyaka hafi itatu tudahinga kana uri kubibona byarazengere ndanaho wabona wahagarara amazi gamaze kwinjira hasi ndacho tukibonamo ibirayi bari kuyamo ibirayi birabora byose bitikiriramo ubwo twanga guhinga twatwaza ubufasha bakanga bikagomeza kwari kuramo amazi rwose nda mundu bisaromo nikira byose niyo gitekira kiborerayo urakuraga hasi waje kugifata ukabona kira mbese nyine bibaga byarabuze ibirayi garazaga kakabyuzurana. Noneho waba umaze gutera ibirayi bikabora byamara kubora noneho wagira ngo ugiye no kugira ngo wenda nguhinge ukabura wahagarara ubwo ugapfanira ngo urukona ko n'ibigori byari birimo nabyo byarashaye bite n'amazi ubwo nta nubwo burano kuvuga ngo kuzabitemagura umuntu akabihereza iki amatungo. Bakomeze bavuga ko ngo bahangayikijwe no kubona ibigori bahinze ngo ari byiza ngo ariko bakabura uko bakomeza kubikorera ngo bitewe n'uko amazi yuzuye mu mirima yabo wakandagiramo bitewe ko aragumazi gabaga arimo waje abatu kumva gageze mu nduza mu mavi ubwo ni ukubeye kuca ubwo byenda guhita bipfa guhita bipfa nda mu nduza sarura kagori ntibigeragaho bino bigori byagira ngo biheke bigahindura ibara ukabona byabaye ng'umuhondo kubera ko amazi gamaze kwinjira hasi. Nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo iyi mirima bayifataga nk'ikigega kuri bo kuko bahingaga bakeza bagasagurira n'amasoko. Hareraga cyane ibirayi basaruraga barahunikaga ndetse bakajya bagasagurira n'amasoko. Ariko ubu nk'ubu no mu kavegeti kugira ngo biboneke biragorana. Mbere ndamazi kagiraga muntu twarahingaga ndakibazo habaga humutse. None urukona ko nawe wabuzeho wanyura urukona ko amazi guzuye mu myaka. Bakomeza bavuga ko ngo iki kibazo bakigejeje ku bayobozi batandukanye ngo ariko bakabirengagiza. Kagari karabizi, umurenge urabizi, n'akarere karabizi, n'umugore w'indara guverineri yigeze kugera hano ino mu mwaka ushize nawe yagiye azi ko icyo kibazo gihari. Yavugaga ko ubuyobozi bwo buri munsi bugomba kutwishyuza imyaka yacu nayo maze bakayakuramo. Barazaga bakatubwira ngo bazatwishura bakatubesha ngo bazatwishura ndibagira n'icyo batumarira bashaka ati muginyo batwizeze ngo bazatwishura dufite n'upapuro rugaragaza ko bazatwishura ariko twateye turaheba rero bagombye kutwishura imyaka yacu bamara kutwishura cyokora bakayakorera umuhanda wo kugira ngo uganyuremo bakayajana mu cogogo epfo muri buke. Ku murongo wa telefone BTN TV gana na Joseph Sana n'abandi umuyobozi wa kwa Virunga yadusubije muri aya magambo agira ati ibyo bintu ni ibiki ibyo ni inkuza ni kafiyaje njye nta mwanya mbifitiye ndeka nibi byo bintu bitarakorwa ubwo nuguvuga ngo ni akarere kakoze amakosa. Iyi baruwa ya kwa Virunga yemera ko nanone mugiye kuzabishyura ubwo yo yanditswe nande ariko si ibyo bintu ko nibi baruwa narayanditse nkababwira ko ari assurance niba ari assurance yagombaga kubishyura byagombye kuba byarabaye niba bitarabaye njye amakuru mfite ni amanyanga yabaye aturutse muri batanga iri seri n'ibiri b'abantu 16
barangije basubira inyuma barongera batanga irise ya kabiri iriho abantu ngo barenze hari 30 cyangwa 20 nabangaye simbi. Nanone kandi ku murongo wa telefone BT TV ganira na Samwira Bayisenga umukozi wa Karere ka Rubavu ngo washinzwe gukurikirana ikibazo cy'abaturage yatubwiye ko ngo atazi iyo bigeze agira ati amabona agaragara mwenda aho cyabigeze neza ngo namugore wacu reka naje namutse mu cyifuzo cy'abaturage ngo nuko inzego z'ubuyobozi zabafasha kubishuriza ngo kuko babona byarananiranye. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu.